mva burya nikashi burya namahera mirongo cyenda ku ijana ibi n'abantu bapfa burya nikashi burya namahera nimugaye mukirane turi bene mugabo umwe turabashyitsi muri iyi si dutuye turabacumbitsi ibyo twasanze ntibikadutanye turabashyitsi turabacumbitsi yo intara y'amafaranga itumye abantu bahemuka intara y'amafaranga itumye abantu bata agaciro intara y'amafaranga itumye ingo nyinshi zisenyuka harimo n'abasenga imana basaba bikunda bakunda imiya bakunda ibibanezeza aho gukunda imana basaba bagambana ng'abandi bicwe pahuro niwe wabivuze amafaranga ni menshi iyo tuyakoresheje neza abantu bahemuka intara y'amafaranga itumye abantu bata agaciro intara y'amafaranga itumye ingo nyinshi zisenyuka harimo n'abasenga imana inda nini y'amafaranga yishe uwitwa Ananiya hamwe n'umugore we Safira uwitwa Yuda kuko we yapfuye yiyahuye inzara y'amafaranga inzara y'amakashi irimo iraca ibintu inzara y'amafaranga itumye abantu bahemuka inzara y'amafaranga itumye abantu bata agaciro inzara y'amafaranga itumye ingo nyinshi zisenyuka harimo n'abasenga imana inzara y'amafaranga itumye abantu bahemuka inzara y'amafaranga itumye abantu bata agaciro inzara y'amafaranga itumye ingo nyinshi zisenyuka harimo n'abasenga imana inzara y'amafaranga itumye abantu bahemuka inzara y'amafaranga itumye abantu bata agaciro inzara y'amafaranga itumye ingo nyinshi zisenyuka harimo n'abasenga imana